Marina uyu nguyu twarabanye mu rugo ndani ndani. Scovia. Yeah. Scovia. Ayo Scovia akora iki? Scovia akora iki? Ni umunyamakuru. Yeah. Scovia ni umunyamakuru. Hari ikindi? Ako Scovia sinzi ibintu by'amasasu namwumvishemo. Yeah, ni umunyamakuru wa politike, yeah, exactly. Politiki yacu irimo amasasu. Ni yakoze inkuru muri Congo. Ari mu masasu. Yeah. Scovia ni anti-balle. Eh? Uyu ni nde? Gasuku. Kasuku ni Gasuku. Kasuku. Kasuku, Kasuku Media, ikintu cya mbere muziho ni uko atukana. No offense this one. Yeah, Bobi Wine. Papa Cyangwe. Sema. Papa Aranyica. So, ongera umbaze. Ntabwo ndi bwongere, vuga. Ongera, nyine dutangire. Ibintu bitatu kuri Papa Cyangwe. Uyu nguyu ni Papa Cyangwe. So, Yego. uyu nguyu ni Papa Cyangwe. Yego, ibintu bitatu kuri we. Whatever. Who's this person? Use ninde kandi mukagira Imana. Yitwa Wasiri. Nawe nzi pe. I'm not gonna lie. Wasiri akora iki? Ni umuvugizi w'abafana ba Rayon Sport. Ntabwo ndi umufana wa Rayon Sports, so ntabwo namumenya. N'ibi bisatsi byiwe. Sorry, sorry, Sha, sorry. Marina ni Nubwo mvuze ngo innocent ibisatsi. pe. Ni innocent This is- mind rwose, abantu bajye bamwihanganira. Marina, niba ureba neza ukuntu arimo yitwara muri iki kiganiro, Marina arakubwira ati Scovia ninde, akongorera, wagira ngo nta nubwo azi niba ari muri interview, nagira ngo yibereye nk'ahandi hantu mu kiganiro runaka wenda cy'abantu babiri barimo kwiganirira nyine utuntu dusanzwe. Ewa, arangije mbese Marina arisanzura, yivugira nyine uko abibona, arisanzura. Ariko by the way, reka nanakubwire, Marina uyu nguyu twarabanye, Marina uyu nguyu twarabanye mu rugo ndani ndani. Marina uyu ndamuzi atarajya mu muziki. Uyu Marina atarajya mu muziki, akiri umwana mutoya yiga rwose segonderi, muri tronc commun, uyu Marina twarabanye mu rugo. Uyu Marina ndamuzi, ni uwanjye. Nabyumva iki kiganiro ntabwo ari buntere amabuye, ahubwo Marina araza kuba avuga ati wa mukoboyi kweri kweri. Uyu Marina arabizi neza ahantu Kicukiro mu Kagarama. Uyu Marina umubwiye ngo Kicukiro mu Kagarama ahita ahamenya neza. Hariya mu Kagarama, hariya haruguru y'ibibanza by'uwitwa Rujugiro, hariya kabisa ndani. Uyu Marina twabanye ahantu yiberaga kwa mama wabo, kwa nyina wabo, ubwo ni umuvandimwe wa mama wa Marina. Nisuhuriza na mama wa Debora Marina uyu nguyu, cyangwa se dore ko uyu Marina bamwitaga Bora icyo gihe, bamwitaga Bora. Bora rero, mama Bora ndamusuhuje, umubyeyi mwiza cyane ubona ko yikundira Imana, umubyeyi nyine nk'uko Marina n'ubundi abivugaho ntabwo ajya abeshya. Marina akomoka mu hariya za Rwamagana, ubwo akaba ariho mama Bora cyangwa se mama wa Marina ariho atuye, niho atuye. Ariko noneho hakaba umuvandimwe we wabaga hariya mu Kagarama hariya, akaba ariho Marina icyo gihe yarerewe, ariho yakuriye. Uyu Marina rero nanjye twabanaga aho ngaho mu gipangu. Marina by'umwihariko ndamubwira akantu kamwe. Marina kugira ngo yumve neza ko ibi bintu mbizi neza muzi, uyu Marina twarebanaga za Guma Guma. Guma Guma za mbere zarimo ba Rafiki, zarimo ba Tom Close, hakaza za kabiri, za gatatu, aho habaga harimo za Dream Boys za Za Dream Boys, za Urban Boys bahanganye byatari aho ngaho, habaga harimo n'abo ba Jay Polly n'iki, zari Guma Guma, ibitaramo bihambaye cyane byacaga no kuri RTV, kuri televiziyo y'u Rwanda. Uyu Marina twabaga turi kumwe muri salo, turi kureba izi Guma Guma umunsi ku munsi. Uyu Marina byaciye amarenga ko azaba umuhanzi koko na kera, kuko uyu Marina icyitwa Guma Guma, isaha yo kugira ngo RTV icisheho Guma Guma, Marina yabaga yakaniye amaso ari muri screen. Ako kantu ndakamwibukije, nabyibuka neza araza kuhita abimenya. Yabaga ari amaso kuri screen, akurikiye ikintu bita Guma Guma. Kumbi harimo ikintu bita impano yari irimo imucumbekamo, ariko icyo gihe nawe ntiyari azi ngo biravahe bikajya he. Gusa icyo gihe nyine yari umwana mutoya uririmba mu makorari nyine, bya bindi by'abana, ariko nyine ntabwo yari azi ko azahura na Austin, Austin akamumurikira itoroshi, bikarangira umwana abonye inzira cyangwa se abonye aho amenera, akazamuka akaza kuri plateau hano mu ruhando rw'abandi bahanzi nyine dufite hano mu Rwanda. Uyu Marina yakomeje guhatana, ariko ari umwana ubona ko ari sharp. Ubusharp bwe ntabwo ari ubwa nonaha. Marina wabonaga ari umwana uri sharp webana, ubona ko nta soni, nta bwoba, nta ki, ubona ko nyine byanze bikunze uyu mwana ari umwana kabisa usobanutse, umwana ureba kure. Uyu Marina, reka nkubwire akantu, mwibutsa akantu gatoya. Icyo gihe hari hagezweho ikintu bita Nakumatt. Nakumatt yabaga hehe? Yabaga hariya mu mujyi, hariya haba UTC, cyangwa se niba ari Union Trade Center, ahariya nyine tu haruguru ya rond-point, niho hajemo ikintu bita Nakumatt. Nakumatt iraza irahitinga mana. Umuntu utaragiye muri Nakumatt igihe cyayo, bro, ntago uzi ibintu by'umujyi kabisa. Sinzi ko umujyi uwuzi. Nakumatt yaratwitse, irahitinga. Bivuga ngo waba mu karyasi, waba umukarani, waba umunyonzi, waba umumotari, waba umushoferi, waba umukozi muri ofisi, waba umufonkisiyoneri, waba byose, icyo wabaga uri cyose cyose, kugira ngo ube wumva ko uri umunyamujyi, bya bindi bavuga ngo turasohokera hehe, ni muri Nakumatt. Baragendaga akaba gushopinga, abakundana, amacouple yose ni muri Nakumatt, bagenda bagashopinga. Wasangaga abantu biteretse ibyo kunywa, ibyo kurya hariya muri Nakumatt. Nyuma yaho nibwo haje kuza iyo bita Simba, iriya n'ubundi iracyahari hariya za inyuma, hariya hafi ya za Centenary House aho ngaho. Simba nayo yaje guhita iza itezamo. So uyu Marina rero yaje kuba ambwira ati: "Musaza, bimeze bite?" Urumva ngewe icyo gihe narashabikaga, nakoreraga uduceri, urumva kamemu nari mukuru. Marina yaje kumbwira ati: "Bro, ndagusabye uzansimbukane unjyane ahantu bita Nakumatt, numva hashya." Ati: "Ndagusabye." Umwana akajya mpendahenda, akanyinga igihe kinini cyane, aramubwira ati: "Uzambabarire unjyaneyo, niyo nta kintu na kimwe wangurirayo, ariko uzanjyaneyo ndebe Nakumatt ahantu hari gutwika." Urumva abantu bose wumvaga ngo Nakumatt, abahanzi Nakumatt, ibyamamare Nakumatt, abakire, tu byose. Umwana twaje kumanuka santere. Hariya santere habaga ikintu bita amaminibisi, niyo yakoraga santere mu mujyi. Tuba akaminibisi katujyanye ahantu bita mu mujyi kwa Rubangura, tuvuyemo tuzamuka gatoya no Nakumatt. Arabyibuka neza. Ndagenda, turatembera, mukatishamo mu mujyi Nakumatt n'iki. Ubwo ni kwa kundi numva nawe nk'umuntu wakoreraga udufaranga, nkamubwira nti: "Shaka uburyo ufatamo akantu hariya." N'iki, nta kindi kintu yarigiye agafata tu, yaragiye ashaka nk'udushokora, tw'utubombo two ku gati, utubiswi. Nuko ntabwo yari yakamenya ibintu bijyanye n'amawine n'amashampanye, yari akiri umwana wiririmbira no mu makorari n'iki. Nuko umwana amugurira utwo tuboru, areba neza Nakumatt, arayikata, arayinjoyinga, abona ni iki kihabera. So twongera dutega minibisi, turagaruka mu rugo. Nakwibukije neza ko nabaga mu twabanaga mu rugo kwa nyina wabo, ngewe ndi umupangayi. Marina uyu nguyu yarabizi neza. Ubwo hari ba Boduwe, uwo mama wabo akitwa mama Boduwe. Nsuhuza Boduwe cyane, twaranaburanye. Niba Boduwe wumva iki kiganiro, uze kuba wanyandikira, telefone yanjye iriho. Hanyuma usuhurize ba petit frère abo ngabo bose ubasuhuze. Hanyuma ebana. Amakuru rero ya Marina, ni umwana wiberaho, ni umudabagizi, nta mutima mubi, nta roho mbi. Ibyo akora byose, mana, mujyemo rwose pe, ubona ko ari innocent, nta bintu byinshi. Reba rwose ukuntu ahangaha ba Wasiri rwose ngo reba ngo n'urusatsi rwe, ngo n'uru rusatsi shamba mu mubabarire rwose. Ni umwana uri innocent, nta mahane, nta mutima mubi. Uze wamubwanga bivuze ari ukugira ngo ahangane? Oya rwose. None se ibaze umuntu wivugira ngo papa cyangwa ngo ni Bobi Wine. Mana we, tekereza umuntu wivugira ngo ni Bobi Wine. Ubundi we aba yibereye aho ngaho nyine tu, ntumubaze ibintu byinshi, ntumugore. Marina ni uwo nguwo nyine, ni Debora, ni Bora nyine, nuko nta kundi. Gusa muramubona, mwana ahagaze neza. Bya bindi byanyu byo kuza muvuga ngo yagiye kwicongesha ngo ikintu cy'ikibuno, ngo n'ibiki n'ibiki, ngo za Nayija, ngo biki, ibyo bintu mujye mubyihorera. Dore umwana ahagaze neza, murabibona neza, ahagaze neza, ni kuri so ahagaze, mumwihorera. Ahubwo mugende munyarukire kuri Marina, social media ze zigiye zitandukanye, mugende murebe ibihangano bye, mumuteze imbere. Dore uyu mwana nawe yarihirinze, mpaka agiye ahura n'imigambi myinshi imusenya, ibigambo ibiki, ngaho ngo arasinda, ngaho ngo ibitabi, ngaho ngo kwibagisha ibibuno, ngaho ngo ibiki, ngaho ngo ibyo mu nkundo, ngaho bya badirama, ngaho puh. Ariko akanga akabicamo. Umwana w'i Rwamagana Bora rero ni uwo nguwo. Mumubabarire muri kiriya kiganiro akoranye n'uyu Tycoon, ntimumutere amabuye, nuko yimereye, ari humble, ari aratuje, aba yiyoroheje cyane.